Hano tugiye ni ahantu hamwe mumaze iminsi ndi kubabwira hari intambara, ni mu gice cya Volnovakha, ni mu majyepfo ya Donetsk. Ejo niba ntibeshye nabahaye inkuru ndi kubabwira ko senda gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank, nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje. Nizere ko muri tayari ngo tujyane, niba mwese mwamaze kuhagera ndizera ko muri tayari ngo tujyane. Reka tugerageze dukande subscribe ku bantu bashyashya mukigera hangaha, noneho turebe ibiri kuvugwa kuri iyi si ya Rurema, kugira ngo noneho tubashe kujyana gatanu kuri gatanu. Niba ufite mugenzi wawe akaba atarazi Rwanda Paparazzi TV, musharenga vuba kibwangu iyo link, noneho nawe abasha ajya dukurikirana ntakajya abeshyirwa ahandi, ajya bari kumwe natwe umunsi ku wundi nk'uko duhora tubibabwira. Ndizera ko mwese mwamaze kubikora, jyewe mu kanya ngiye kubirukankana mbazamukane mbajyane mu makuru atari ivumbi, ubundi tuhashumike nk'uko twabyiyemeje. Niba mwamaze kuba tayari ndihuse cyane ndabajyanye mu kibuga cy'imirwano n'ahandi, ni muri Ukraine dusimbukiye. Hano tugiye ni ahantu hamwe mumaze iminsi ndi kubabwira hari intambara, ni mu gice cya Volnovakha, ni mu majyepfo ya Donetsk. Ejo niba ntibeshye nabahaye inkuru ndi kubabwira ko kuva muri Volnovakha ukajya ahantu hitwa Rostove, ariho hari imirwano hagati ya Rostove, mbega ni hagati ya Volnovakha na Dokchevski, ni ukuvuga ngo ni imijyi ibiri ariko itegeranye, hagati hagacamo umujyi witwa Rostov. Uyu mujyi wa Rostov rero aho tuvuganira kano kanya abanya Ukraine bamaze kuwufata, none aha ngaha nibwo tubonye aya makuru. Tusoma aya makuru nibwo tubashije kubona yuko Rostov ingabo z'abanya Ukraine zimaze kuyambura ingabo z'Abarusiya, kandi bari barimo kuyirwanira nyuma y'umunsi umwe barimo bayihanganiyemo, humvikana imbunda zikakaye cyane ndetse haba ku ruhande rw'Abarusiya n'urwa Ukraine. Murabizi yuko abanya Ukraine mu bindi bice byose barimo bararwaniramo nka za Kiev ndetse na za Luhansk, ugakomeza na za Kharkiv, hakomeje kugenda havugwa ibibazo byo gutinda kugenda babazanira ibikoresho by'ibirwanisho kugira ngo bakomeze badivasing. Rero hano hepfo muri Volnovakha ndetse ushyira muri uno mujyi wundi mutoya wafashwe wa Rostov, rero kugeza ubu ngubu nibwo abanya Ukraine bari hano, bo rwose bavugaga yuko bo ibirwanisho babifite. Niba mwibuka ku makuru nigeze kubaha, ndimo mbabwira yuko abanya Ukraine komanda wabo yavugaga ko bo baramutse bafite ibikoresho bitari mbega babibahera ku gihe, bati twebwe twaba twaramaze gufata kera ibi bice, ariko ikibazo tudindizwa cyane no kuba dukeneye ibikoresho tukabibona twakererewe. Turamutse tubibonera ku gihe byanze bikunze nta kuntu tutashobora kuba dukomeza kwa advancinga, dukomeza kurwana, ariko kubera ko tuba twabibonye twakererewe, niyo mpamvu usanga n'imirwanire yacu ibirimo biguru intege, tugenda turwana tujya imbere, abarusiya bakabikaba ngombwa ko badusubiza inyuma. Nyuma yo gufata uyu mujyi wa Rostov, komanda uyoboye ingabo hano muri kino gice wa Ukraine haganiriye n'ikinyamakuru The Reasons, baraganira ababwira ukuntu intambara yari ihagaze, aho avuze ati twebwe ubundi hano hantu kuva hano muri Volnovakha turi kwerekeza ahantu hitwa Dokchevski, hari ibirometero byinshi cyane uvuye hano muri uyu mujyi wa Rostov, hari ibirometero hafi 72 kuva aha ngaha Rostov werekera muri Dokchevski. Ni umujyi munini cyane ariko ukirimo n'ibikorwa remezo bigikora, ndetse ho rwose ntabwo hijya kuva intambara yatangira uyu mujyi wo rwose wari utarageramo intambara, n'abaturage baho bivugwa ko batigeze babasha no guhunga, bo bahagumye. Ubwo turavuga muri Dokchevski, komanda akomeza avuga ko
mbere yuko bari bagezeho gatoya nabo ku bibazo by'ibirwanisho, ariko babibazaniye vuba na bwangu kugira ngo barebe ukuntu bashobora kurwana bagafata uyu mujyi wa Lostovsk. Rero kugeza ubu ngubu uyu mujyi wa Lostov kugeza ubu ngubu ukaba uri mu maboko yacu, ndetse nubwo hano ari kureho gatoya muri Dokchivski, ariko byanze bikunze nitumara gushira umutekano muri uyu mujyi mutoya twamaze gufata, nibwo tuza gutangira gukora, nibwo turi butangire gukora akanama dutuje n'abasirikare bacu, turebe ukuntu twagerageza kubona umusada ukatwerekeza muri Dokchivski. Nituramuka dufashe Dokchivski, tuzaba dusigaranye imijyi yindi itatu ikomeye. Hari umujyi umwe witwa Amavorisviski, ndetse na Tenasiki, ndetse na Markievoka. Ni ukuvuga Markievoka na Amalveski na Teneski. Iyi ni imijyi itatu ikomeye yindi izaba isigaye kuba hano hantu, kuba iyi ntara yo mu majyepfo, iyi ntara ya Doneski mu majyepfo, mbega ahantu hose aho ngaho bashobora kuzaba bamaze kuhazungura, bagiye barwana hose, bakaba bako gace kose kagiye gafashe kuri Black Sea, byanze bikunze aka gace kose bazaba bamaze kukazungura. Niko amakuru akomeza avuga. Komanda yavuze ko nibaramuka berekeje muri Dokchivski, ndetse bikabahira bakabasha kwinjira muri uyu mujyi, bashobora kuzabanza bagaparikira aho, bagira ngo n'ingabo zaciye ruguru muri Yenekiyev zigerageze zimanuke zizaze zihurize hagati, noneho iyi mijyi itatu babashe kuba bayifata. Ariko kandi kubivuga bitandukanye no kuba byashobora gukorwa nk'uwo munsi cyangwa mu munota umwe bigashobora kuba. Uyu ni komanda uri mubibwira ikinyamakuru The Resonance. Kugeza ubu ngubu ikiri gukorwa muri uyu mujyi ni ukugerageza gushyira ibintu ku murongo, noneho n'abaturage bakeya bawurimo uyu mujyi bakareba ko bashobora kwikomereza akazi nyuma y'uko iyi ntambara yari yabazengereje. Bamwe bakagenda bahava bahungira mu yindi mijyi mu nkengero z'uyu ahataragera imirwano. Harimo na bamwe batunze ngo amamodoka n'amamoto, bo bahise bava muri uyu mujyi bahita bajya ahitwa Dokchivski. Ni abanya Ukraine. Uwavuga ko abaturage ba Ukraine nabo bagowe yaba atabeshye. Buri munsi bahora ku muhindo wo kwiruka, bati ibyabo birukanka ejo bajya hano, intambara ikabasanga bakahava bagahita bakomereza ejo, bakahava bagahita bakomereza ahandi, naho intambara yahabasanga nanone naho bakongera bakahava bagakomereza mu bindi bice nanone bya Ukraine. Ayo namwe mu makuru nanone ari kuva mu majyepfo hano Volnovakha, ndetse nuko na makuru ari kuva muri iki gice cya Volnovakha, aho ingabo z'abanya Ukraine ziri kwishimira yuko bafashe uyu mujyi wa Rostov. Ubu rero uri mu maboko yabo, ariko hari ahandi hantu nanone harimo haravuga imirwano, nawe tugiye kuza gusimbukira muri Bakhmut. Bakhmut nayo iri epfo cyane, uvuye Vyhandla uri kumanuka wenda kwegera mu bice Mariupol ahantu iri, ariko aho hakaba igice kinini cyane aricyo cyitwa Bakhmut. Rero aho naho turahasimbukira, tubanze turebe ibiri kuhavugwa, nyuma turaza kuhava twerekeza mu zindi ntara nazo za Ukraine zirimo intambara. Reka dukomereze mu yandi makuru. Jyewe ndahari gatanu kuri gatanu, gukomeza mbakubita ikintu cyitwa ama update. Nizere ko muri tayari ngo tujyane.